turakwitabye karame nyagasani, kuko duhamagaye ku neza yawe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda. Ije kudukiza kuri wa kane w'icyumweru cya mbere cya Adventi, tariki 7 Ukuboza 2023. Isomo ryamenye mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe 26 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu. Uwo munsi mu gihugu cyose cya Yuda bazatera indirimbo bagira bati, dufite umurwa ukomeye, Uhoraho kugira ngo aturengere yawuzengurukije inkike icinyiye. Nimwugurura amarembo, ryinjira ihanga ry'intungane kandi ry'indahemuka. Umugambi wawe ntukuka, uzabakomeza mu mahoro kuko amizero yabo ari muri wowe. Nimwizere Uhoraho iteka ryose, we rutare ruhoraho, kuko acogoje abari batuye mu bitwa. Umurwa ukomeye arawurimbura, uratsiratsizwa, maze awuziringa mu mukungugu. Abiyoroshya bazawuribata, n'abanyantege nke bawunyukanyuke. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 118. Nihasingize uje mu izina rya Nyagasani. Nihasingize Uhoraho kuko ari umugwaneza, kandi urukundo rwe rugahoraho iteka. Ibyiza no kwisunga Uhoraho aho kwiringira abantu. None nimunkingurire imiryango nyabutungane, maze ninjire nshimire Uhoraho. Dore irembo rigana Uhoraho riherereye, ab'intungane niyo baryinjiramo. Reka ngusingize Nyagasani kuko wanyumvise, maze ukambera umukiza. Emera Uhoraho, emera utange umukiro. Emera Uhoraho, emera utange umutsindo. Nihasingize uje mu izina ry'Uhoraho, tubifurije umugisha mu ngoro y'Uhoraho. Nihasingizwe uje mu izina rya Nyagasani. Nyagasani Yesu, nabane namwe. Amagambo mu ivanje ntagatifu kwanditswe na Matayo, umutwe wa 7, umurongo wa 21, wa 24 kugeza ku 27. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, umbwira wese ngo Nyagasani, Nyagasani, si uzinjira mu ngoma y'ijuru, ahubwo nukora ibyo Data uri mu ijuru ashaka. Nuko rero umuntu wese wumva ayo magambo maze kuvuga kandi akayakurikiza, ameze nk'umuntu w'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura yaraguye, imivura atemba, imiyagira huha, bikoranira kuri ya nzu ariko ntiyatemba, kuko ari yubatse ku rutare. Naho uwumva wese aya magambo maze kuvuga ntayakurikize, ameze nk'umuntu w'umusazi wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura yaraguye, imivura atemba, imiyagira huha, bikoranira kuri ya nzu irahirima, ihinduka ubushingwe. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ihinduka ubushingwe, iyo ni nki? Iyo ni inzu itubakiye ku rutare, itubakiye ku Mana. Bayoboke b'Imana, nimugira amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Ufungure buri munsi, ufungure buri munsi, ufungurira abandi buri munsi. Amasomo araryoshye cyane. Ubwo ajye kudusuzuma, wowe nanjye tujya kujya mu ishuri, tubuze kureba aho twubakiye. Amaherezo aho wubakiye, niba wubakiye ku rutare, amaherezo uzakomera. Ariko niba wubakiye ku musenyi, amaherezo no gusenyuka. Ntabwo ari njye ubivuze, ni Yesu wabivuze. Aho tujye kwibaza ikibazo tuti, wubakiye kuki? Wubakiye kuri nde? Ushobora kuba wubakiye ku bintu, ushobora no kuba wubakiye ku bantu. Ndagira nkubwire ngo ibyo byose birasenyuka, kuko abo ngabo nabo bafite intangiro bakagera n'iherezo. Ariko niba wubakiye ku kintu kitagira iherezo, ariyo Mana, uzakomera, uzamererwa neza, imyaya izaza, ibitotezo bizaza, ntuzigera ubyumva, kuko Imana ikubereye ubuhungiro, urutare, kubakira ku Mana. Ese wo mukristo muvandimwe wubakiye he? Njye ingingo remezo yacu, wubakiye kuki? Icyo kibazo uza kugenda ukibaza, ko tugenda tuzirikana iri jambo rya Nyagasani, maze umenye uti nubakiye kuki? Niba wubakiye ku rutare, komera. Ariko niba wubakiye ku mukungugu, utangira ugira amakenga. Abegamiye icupa, abegamiye ikabare, abegamiye urusenda, abegamiye ibyatsi, abegamiye ibintu byahando ku isi, amafaranga, byose n'ubusa birayoyoka. Ese nawe waba wegamiye kubihita? Urarye urimenge. Aha, bikatwerekeza kwegamira cyangwa kubakira
kubiramba kubidahita nta handi n'Imana kubakira ku mana mubyeyi uze gucunga niba familia yawe yubakiye ku mana niba urugo rwawe rwubakiye ku mana ariko cyane cyane umutima wawe niba ucyubakiye ku mana wowe ubakiye kuki mu isomo rya mbere tumaze kuzirikana umuhanuzi Izayi araturarikira ibyishimo ibyishimo bikomeye by'umuryango w'Imana uzagira numara gutsinda ubwo bagize bati dufite umurwa ukomeye ngindirimbo bazatera muri iri somo riraducira amarenga hari intambara hagati y'imirwa ibiri Babiloni na Yeruzalemu ni ikimenyetso cy'intambara hagati y'ikibi n'ikiza hagati yubakiye ku musenyi n'ubakiye ku rutare hagati y'ibintu bidakomeye bihita bya hano ku isi n'ibintu bikomeye wowe ubakiye kuki iyi mirwa irashushanya kiriziya umurwa ukomeye cyane ubukomere bwawe ukawushingiye ko yubakiye ku mana yubakiye ku rutare rutajegajega ubwo bagize bati ni mwizere uhoraho iteka ryose rutare ruhoraho tuzakunda kubona ijambo urutare loroshe lorok nka kurya Petero abwirwa na Yesu ati uru rutare kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiriziya yanjye n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzagera bute ntibuzayitsinda ngo urwo rutare urutare muri Bibiliya rushushanya Imana nkuko na Yesu Kristo amaze kubitubwira mu ivanjiri y'uyu munsi y'ikijyanyo cy'amazu abiri imwe yubakiye ku musenyi umusenyi n'usenyi kugahita ibintu bisengwa indi yubakiye ku rutare rutajegajega rukomeye Yesu rero mu gutucira uyu mugani aradushishikariza gukomera guhamya ibintu mu Mana atari gukarimi gusa kakarimi gasize umunyu ahago mu ngiro ibikorwa bifatika ibikorwa by'urukundo ubwo Yesu yageze ati umbwira wese ngo nyagasani nyagasani si uzinjira mu ngoma y'ijuru ahago n'ukora icyo data uri mu ijuru ashaka amen mu Kristo muvandimwe nubwo wakwiga ukaminuza ukiga amashuri y'ikirenga ukabona za dogutora zuzuye umufuka ukagera za lisansi zuzuye igikapu ariko niba utubakiye ku mana nibwo ubwenge bwawe budaturuka ku mana waruhiye ubusa amaherezo uzatumbagira utumbagira utumbagiye nugera mu kerere ubundi wongera uhanuke kubera iki le fondement ntabwo ikaze ibyo washingiyeho ubuzima bwa umusingi ntabwo ukaze ni nkivu n'umusenyi ntabwo bikomeye ntabwo ari ibuye ntabwo ari urutare ni kubakira ku mafaranga ukubakira ku bintu ukubakira yewe no ku bantu b'isi babandi bakubeshya ati tujyane bakaguta mu rwobo uzamenye ko wagipfuye uzamenye ko iyo yose ari ubusa nyine ntabwo bizaramba ibyo bahero bya hano ku isi amakuzo za promotion zishyushye ibyo byose ni umusenyi ugereranyije n'icyo bahero hahabwa n'Imana yonyine Imana ikagukuza nutangira kubona bari gukuzamura mu ntera abantu bano ku isi uzajya ushyiraho utubazo twinshi kuko ejo nejo bundi guhanuka byatangiye uzahananduka niba atari Imana iri gukuzamura mu ntera akantu mugiye wakumvise y'Imana kuzamuye mu ntera urazamuka nyine ugatumbagira ukagana mu ijuru naho yari abantu bari gukuzamura babantu nabo badafite aho bashingiye nawe tibanzamuye mu ntera rwose ndi umuntu ukomeye cyane mfite ibintu bikomeye cyane by'ikirenga yewe banzamuye mu ntera ugatangira kandi ugakandagira n'abandi uzaryura imenge kuko uri hafi nyine guhananduka no guhanuka umuntu wese udashingiye ku mana udakomeye ku mana nta bukomere bwe ukurusha imana abakurusha byose burya gukomera ku mana ese we mu Kristo muvandimwe ko ujya gusenga buri munsi kumva ijambo ry'Imana buri munsi aho rijya rigukomeza rikaguhutura rikagufasha kwitegura neza ubuzima bw'ejo hazaza inyubako yawe kuvugura inyubako yawe kongera ukareba umusingi niba utarashyizemo ibitaka niba utarashyizemo umucanga n'ivu ahubwo amabuye umusingi w'amabuye mubyeyi ukomera ku rutare muri ukuntu ivanjiri yasoje iyo nzungu ihinduka ubushingwe iyo byumvikane itubakiye ku mana n'andi muhanga avuze ati nutangira kubaka ikintu uzabanza ujya kugisengera uzabanza ujya muri chapelle urambararemo ubibwira Imana naho ubundi niwe ihubwenge bwawe ukiye amafaranga yawe ukiye igihagararo cyawe cy'ubutegetsi bwawe kushobora kubikora ku giti cyawe n'ubundi bizatumbagira bitumbagire wajya kureba embo mata ukabona bihanandutse n'ubundi kuko bidakomeye
umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo ababikira bashinze umuryango bawita ababikira b'abatabazi. Ababikira rero kaba baratahaga iwabo mungu iwabo, ariko bakagenda igihe rimwe mu kwezi bagahurira hamwe muri komunote bakaganira ku nshingano bafite ndetse no ku butumwa bafite. Ngo ubutumwa bwabo bwari wihineye mu bintu bibiri, gusenga ndetse no gukora. Wagira ngo biganaga mutagatifu Benedigito, ora et labora, senga kandi ukore. Ubwo rero igihe kirekire bakimaraga bakora ibikorwa by'urukundo, ubwo bakaba bari bafite abaterankunga babateraga inkunga nyine muri uwo muryango wabo kugira ngo barusheho gutera imbere mu bikorwa by'urukundo. Igihe shaje kugera byayo n'iby'uko nyine umutindo aho yanditse ntiriva, abaterankunga baza gukendera, baza kugera igihe barabura. Nuko ababikira abatabazi ngo baricara bongera baratekereza bati, none se ko tubuze abaterankunga bigendeye ibikorwa tubihagarike, umuryango tuhagarike? Baza kujya inama ko umuryango batagomba kuwuhagarika, ahubwo bagomba kuwukomeza n'ibikorwa by'urukundo, ntihagire na kimwe kizapfa. Ariko bumvikana uburyo noneho ubwa bagiye kwishakamo imbaraga kugira ngo umuryango utaza gusenyuka. Baza gufata ingamba y'uko buri kwezi ubwo bazaba bateranye buri wese azajya yishakamo bitewe naho akora ubutumwa n'akazi akora n'uburyo abayeho, agashaka byibuze amadolari 10 kugira ngo bashyire hamwe bityo umuryango bawukomeze ndetse bakomeze bakora ibyo bikorwa by'urukundo byinshi. Jusque là ça va. Bumvikana rero ko bazajya bahura rimwe mu kwezi bityo bagakusanya no amafaranga bityo bakanapanga hamwe ubutumwa uko buzagenda. Rero haza kuboneka kidobya ngo umubikira umwe witwaga Grace ngo we ntiyajya aboneka igihe abandi bahuye. Ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, ukwa gatanu, ukwa gatandatu, urashaka ngo nkomeze kwa karindwi, kwa munani, kwa cyenda, kwa cumi, n'ukwa cumi na kumwe, kwa cumi na kabiri, abandi bagahura bagapanga ibikorwa by'urukundo, we ntahure ntanagaragaze n'umusanzu we. Umwaka wose urinda ushira, wa mubikira Grace ataragaragara muri komunote hamwe n'abandi, mu ihuriro hamwe n'abandi. Nawe urabyumva, iyo umuvandimwe mwari mutegereje ntimumubone kandi mwari mwumvikanye ko muhura, uko biri kose murarakara. Ababikira rero batangiye bararakara, barakarira Grace, nuko batekereza ibyo bagiye kumwirukana kuko hari abavunishije bikomeye. Ariko ngo mama yaza kubabwira ati, mbere y'uko rero tumwirukana, reka tuzabanze tujye kubimenyesha iwabo. Uko biri kose yarishyingiye, nawe nk'umuntu agira isoni zo kugira ngo abiduhishurire, agira isoni zo kongera kugaruka kugira ngo tubwire amakuru. Nuko mama n'abandi babikira abatabazi bajya iwabo Grace kugira ngo bajye kumumenyesha umwanzuro uko bamwirukanye muri komunote mu ihuriro ryabo. Nuko bandika ibaruwa nyine bayimushyiriye yo kumwirukana mu muryango wabo, kandi ko abahemukiye bikomeye cyane. Nuko bageze iwabo Grace basanga ababyeyi badahari, basanga ahubwo hariyo murumuna we. Wa murumuna we ngo ahita aho ababikira abatabazi envelope ati, Grace yadusigiye iyi envelope ngo tuzahe ababikira umuryango w'abatabazi. Nuko ababikira bayifunguye, urumva bari bazanye nanone inyandiko cyangwa icyemezo cyo kumwirukana, basanga envelope irimo umusanzu, inkunga irimo umusanzu Grace nawe yagombaga gutanga muri amezi 12 kimwe n'abandi bose, nk'umunyamuryango wese uwo musanzu w'umwaka wose. Nuko ababikira ngo bamaze kushyira envelope ngo barabwira bati, icyo twashakaga se nticyari kiriya, sina ngombwa kwirwa tumwirukana, urwandiko twari tuzanye ho kumwirukana reka turwihorere, atugaranije byibuze ko ari kumwe natwe ko agikora. Nubwo yishingiye ariko ntabwo ari umuhemu. Ubwo babikira barigendera bisubira buri wese iwabo na ya contribution ya Grace bayitwaye. Ndifuza mu byo dukurikiye, ndagusaba gufata papier mushwari cyangwa ufate ka mushwari kawe ku ruhande agatambaro, kuko ibigiye guhakurikira ndabizi uraza kurira, uraza gukenera kurira. Ufate kamushwari mu ntoki maze kubona uburyo wihanagura amarira. Dukurikire uko byagenze mu nzira n'ababikira b'abatabazi. Ngo nuko ababikira bageze mu nzira bahura na se na nyina wa Grace bari kurira bikomeye cyane. Corbiare nayo ibari inyuma, imodoka yari yikoreye umurambo, imodoka yari ihetse umurambo. Uko babonaga abantu baherekeje iyo modoka bari kugenda barira, baba bikira nabo babaza impamvu abantu bari kurira bikomeye cyane, n'ababyeyi ba Grace impamvu bari kurira. Nuko babahereza amakuru ko umubikira witwaga Grace
kwa maze amezi 12 yose mu bitaro umwaka wose yararwaye baramukoreye operation yo kanseri rero yaje muri nyababyeyi iteris akaba ari muhitanye uwo mwaka wose rero akaba ari umaze mu bitaro arwaye arembye nyuma yo kubona bari kurira babikira batabazi nabo batangiye barira bikomeye cyane ngo hari impamvu esheshatu zatumye barira zikomeye cyane kandi icya mbere ngo nuko batangiye bibaza bati koko umwaka wose ugashira turi gukusanya amafaranga y'umuryango w'abanyamuryango ariko dutazaho grace umuvandimwe wacu aherereye icya kabiri bati twagiye tumwandikaho zero tukamoraho amafaranga y'umusanzu kandi ari mu bitaro icya gatatu bati twaramubeshyeye ngo yishyingiye turabyemeza turanabisinyira ndetse dufata n'icyemezo ko tujya no kumwirukana icya kane bati ureba koko kwirukana umunyamuryango mu batabazi kandi ari kubarizwa mu bitaro nuko cya gatatu bati koko aya mafaranga tuzanye y'umusanzu grace yasize asize turayahande koko noneho turayashyira he turayajyana he turayakwiza he noneho amafaranga ni ndo yatwara bakomeza bibaza bati se turayasubiza ababyeyi be turayatwara babura igisubizo babura aho bakwirwa ubwo bikira uko bakomezaga bagenda bibaza ibibazo byinshi babura neza neza aho bakwirwa n'ikimwaro n'isoni buri wese akareba kuri mugenzi we yabone mugenzi we ari koroga ari kurira akabara n'icyamubwira nuko icya gatandatu cyakurikiyeho impamvu ikomeye cyane noneho rurangiza nuko abikira umwumwe bahere kuri mameya baravuga bati umva ngurikije ibyo maze kwibonera ngurikije ibyo dukoreye grace ibyo twamutekerejeho byose kandi ari mu bitaro tukamutekereza nk'uwishingiye kandi ari mu bitaro tugahora tumubarira imisanzu kandi ari mu bitaro tukaba twarabuze n'akanya na gato ko kumusura naho mu bitaro ngo tumenye ikibazo afite umva ngurikije ibingibi tumukoreye nanjye birashoboka ko ejo n'ejo bundi babinkorera umva rero umuryango ndawusezereye sinzawusubiramo umuryango w'abatabazi sinzawusubiramo na gakeya mameya amaze kuvamo wari umwungirije navamo uwabikaga amafaranga nawe abavuyemo bose kwisheni bagenda bahunga umuryango ati sinonjya gusubira muri uwo muryango nanjye ejo n'ejo bundi mwabinkora ntawamenya ndakubwiza ukuri uwo muryango hisi uzima utyo ntibongeye guhura na bukeya buri wese akana iwabo urumva ni agahinda kenshi na marira menshi bakomeje bagira ntuze kumbaza uwatwaye amafaranga naho bayashyize nawe uraza kumva ko nyine amafaranga ntacyo aba amaze mu gihe udafite abantu nguko umuryango w'abatabazi wazimiye sinjye wahera abatubuzi gusa wajya ngo umuryango urangiye nk'uko ivanjiri yarangiye uhinduka ubushingwe neza neza uhinduka ubushingwe nk'ivu ntakabwe kageretse ku kandi kubera iki umubyeyi kubera iki umuryango warangiye utya nyuma yo kumaze kwihanagura ayo marira uri kuririra grace nkururira ifoto y'uko wakwirukana umuntu wajya gusanga ugasanga ari nk'umurambo bishatse kuvuga umushinyaguzi gusa aho kugira ngo utabare umuntu akiri muzima wowe uraza gusa kumva uje kumutaba mbega wowe abatabazi gusa kandi ari abatubuzi ibi ntibikabe mu mazu yacu ntibikabe icya kabiri twazirikana ku cyaba abatubuzi basenyutse nuko nyine umuryango wawe warushingiye ku mafaranga warushingiye ku bikorwa by'abantu ntabwo wigeze ushingira ku isengesho warushingiye ku bintu ndetse n'abantu aho gushingira ku buntu bw'Imana kuko mu byaka kandi ugaca akarongo ntushobora kubona Imana ubyumve neza ngo ubure kuza kubona umuvandimwe wawe ubure kuza kubona grace ngo ubure kuza kumenya ko grace yarwaye ngo ubure kuza kumenya ko grace arembeye mu bitaro naho wowe nyine kubera ko utigeze ubona Imana uzajya umubona umuntu wishingiye uzajya umubona umuntu ruharwa uzajya umubona nk'umuntu wabakerereje wabatengushye udagiterana namwe ngo bahemukida kuko utakibona Imana iyo utabona Imana abantu ugenda wabonamo abagome ibicucu abasenzi n'ibindi bitutsi byinshi ugenda ubatuka wasanga uri gutuka umuntu yarigereye mu ijuru kandi byaba uzi ko ushobora gushyiraho umuntu zeru mu ikoraniro ryanyu ariko yari abaye hero kubera Imana ngintwari nyine ati nubwo grace yishyigiye ariko n'inyangamugayo kubera iki se ngo nuko yabaha amafaranga umuntu w'inyangamugayo ero indahemuka agerageza no gutunganya ibya hano ku isi iby'abantu bamusaba akoreshwa n'Imana nyine yubakiye ku Mana frere frere maser maser padri wihaye Imana
wasanga nawe ubuzima bwawe bushingiye ku bintu, abantu, amafaranga, business zawe nyinshi cyane, aho kwita ku bantu abushinzwe abana b'Imana, ntimuganira n'abushinzwe, nta kiganiro mugirana, uri terereyo, ntabwo wita kuri bagenzi bawe ushinzwe, uzi kubona umuntu mubana, ukazumvira ikibazo cye kwirimbi. Kwirimbi hamwe n'abandi bari kumushyingura, bari kumurenza witaka akabwumva ikibazo umuvandimwe yari afite, akarwumenya amakuru ko umuvandimwe apfuye azize kanseri, azize umutima, kandi mwarabanye, mwari n'inshuti, inshuti za hano ku isi gusa. Mubyeyi, nturabona umugabo mu rugo umenya amakuru ku mugore we, ku burwayi bw'umugore we, umenya amakuru y'uburwayi bw'umugore we, akabimenyera kwirimbi, bari kumushyingura kubera ko nyine ntabwo yamwitayeho, ntabwo yamuvuje, ntibigeze baganira na rimwe. Hari igihe uzifuza kuganira n'umugore wawe cyangwa n'umugabo wawe bitagishobotse, ibintu byasenyutse, umwe ageze kwirimbi. Uzi kumenyera amakuru kwirimbi, umubyeyi, uburyo bibabaje biryana. Ariko ko tugifite igihe twagikoresheje, ko turi abantu dutari inyamaswa, niba ubuzima bwawe butubakiye ku Mana, navugaga gusenga ukabona inema z'Imana, de grace, grace nyine, uzakomeza ugenda gukinyanga cyane ku isi, byubahirwa amakuzo y'isi, za promosiyo, amaherezo uzabishyirwa, kuko ibyo byose bituruka ku Mana. Birangira uri gusenyuka, uri kujugunya umuhamagaro wawe, birangira za divorce ziri kuvuza ubuhuha, za gatanyi wanyu, kuko urugo rwanyu rutigeze rushingira ku Mana, umuhamagaro ntiruzigeze ushingira ku Mana, ahubwo ushingiye ku byubahiro n'amakuzo y'isi gusa. None birangiye utashye ubabaye nyine nk'aho musore w'umukungu nyine utahababaye, kuko haratunze ibintu byinshi, umushiha, agahinda, umujinya, kubakira kuri ibyo byose bigatuma ubura Imana. Mubyeyi, dusoza, ongera nawe utere kudeyi, wongera uteye imbonye ijisho ahantu hose wataye Imana. Ntugiheruka isengesho, ntugiheruka adoration, ntugiheruka orezo, ntugiheruka gusingiza Imana, ntugiheruka gusenga, ntugiheruka kwiherera, ntugiheruka gushingira ku Mana nyine. Kuko mu isengesho tubonamo grace, grace turamubona, tubona ko grace ari kwa muganga, grace tukabona inema z'Imana nyine. Iyo udasenga by'ukuri ntushobora kubona grace, ariko iyo usenga by'ukuri n'ikimenyetso uzabona grace, uzabona inema z'Imana, ubone wa munyabyaha, ubone wa munyabyaha ujya kumutabara, ubone wa ndurwaye umubone kubera isengesho. Mu isengesho tubonaho amakuru menshi, tubona ba grace mu isengesho, nk'uko abantu benshi bagiye bataba grace aho kumutabara. La grace de Dieu, inema z'Imana. Ese mu Kristo umuvandimwe w'umuyoboke w'Imana, wowe wubakiye he? Wubakiye kuki? Ku nema z'Imana cyangwa wubakiye ku mbaraga zawe? Ibaze, nanjye nibaze. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masumbuko la Disilasi wa diyosezi ya Cyangugu. Yesu, niyo mahirwe.